inama rero na mahirwe ku gihugu koko biraduha amahirwe kugira ngo tugaragaze ibyo tumaze kugeraho mu gihugu ariko twigire no kubandi banyafrika ngira ngo mvise ko hari abanya aba ministers mu bihugu bya Afrika bageze ku 15 bageze hano tutategeza ko hari nabandi yo nka batatu bashobora kuza vuba kugira ngo tuganire tuvugane nabo tubabwire ibyo tumaze kugeraho tubabwire inzitizi dufite tubigireho bityo bifashe kugira ngo dufatanye mu iterambere mu burezi mu guteza imbere ibikorwa bitandukanye mu bucuruzi n'ibindi tugeze mu gihe cyo ikoranabuhanga rifasha umuvuduko w'iterambere mu buryo bwose bushoboka ntagari mu burezi gusa ni mu buvuzi n'urugero hari uburyo bwinshi mwumvise bashobora kubaga n'umuntu bari kure n'urugero mu buhinzi n'ahandi ikoranabuhanga rero muri justice mu cyamanza hari byinshi rero iyi nama irimo kutwungura kugira ngo tumenye uburyo twafatanya n'ibindi bihugu muri Afrika kugira ngo duteze imbere ibikorwa bitandukanye mu gihugu ariko twigire no ku bandi banyafrika bimwe mu byo twafatanya kugira ngo duteze imbere ubucuruzi bwa Afrika twokumya gucuruza ibicuruzwa bidafite value.